uhoraho imana y'imbaraga nyinshi, mubyeyi muremyi w'ibifite ubuzima byose, urera kandi ni koko urera. Mu miterere yawe nta bwandu na bukeya bugaragaramo. Muri wowe rero harimo kwera gutangaje, harimo imbaraga, harimo ubushobozi. Uyu munsi tubumbuye akanwa kacu tugushima, kubera ko dukwiriye kugushima ndetse nta n'icyatubuza kugushima. Uyu munsi turagira ngo twerure, tuvuge n'iminwa yacu n'ubwenge bwacu n'ibitekerezo byacu byose, kugira ngo tubwire isi yose ko ari wowe usumba byose. Urera, urera. Twebwe aho wabumbishije ibiganza byawe, abo wahumekeyemo umwuka w'ubugingo, abo wahaye kubaho, abo wahaye guhumeka, nyemerera tuvuge imbaraga zawe, tuvuge ko ari wowe gitare cyacu, tuvuge ko ari wowe bwihisho bwacu, ni wowe mibereho yacu, ni wowe bwihisho bwacu. Tutari kumwe ntitwashobora, tutagendanye nawe ntitwagerayo, tutari kumwe nawe ntacyo twashobora, kuko ari wowe bwihisho bwacu. Uri igitare kidukingira, uri ubwugamo twugamamo amakuba n'ibyorezo n'intambara z'uburyo bwose. Uri ubuhungiro bw'abaguhungiraho, uri isoko y'amazi amara inyota ku muntu wese uyifuza. Kukwizera birahagije, kukwakira biratunyuze. Ntushyirwe hejuru mwami, ntuhimbazwe, uhabwe icyubahiro, uhabwe icyubahiro. Iyo twitegereje ibyo waremye, iyo twitegereje inyoni ziguruka, iyo twitegereje ikirere, inyenyeri zihanitse hejuru, izuba rihora hejuru yacu, ukwezi, ibicu bigenda, Uwiteka mwami, ibyo byose bigaragaza gukomera kwawe, bigaragaza ubutware bwawe, bigaragaza ubushobozi bwawe, bigaragaza ko ari uri hejuru ya byose. Nubwo mu isi hari abantu biyita ko ari ibitangaza, bakifata nk'aho ari abakomeye, ariko ibyo byose bakora ni ibizashonga bikarangira bigashiraho, kuko kwifuza kw'isi kuzashirana nayo. Ibyo abantu bakora, ibyo abantu bibwira, ibyo byose bizashirana no kwifuza kw'isi. Kukwizera biruta byose, kuko kukwizera bitanga ubugingo, kukwizera bikura mu rupfu, kukwizera bitanga ubuzima, kukwizera birarokora, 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 bigakura umuntu mu rupfu rw'iteka, bikamushyira mu bugingo buhoraho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuba muri wowe Yesu, kuba muri wowe ni iby'igiciro, kuba muri wowe ni iby'imbaraga, kuba muri wowe, kuba muri wowe, kuba muri wowe, kuba muri wowe Mana, ntako bisa, ntacyo twabinganya, ntacyo twabigereranya nacyo. Urihariye, urihagije, urihagije. Igituma tukuvuga ni kubw'urukundo rwawe. Ese twavuga urukundo rwawe ntitwarurondora, ntitwarurangiza, ariko urukundo rwagukuye iyo mu bwami bwawe bwera, aho wari ufite icyubahiro, aho wari wambaye imbaraga, aho wari ufite ubwiza, abamarayika, abaserafi, ibizima, inteko y'ijuru yose ipfukama hasi ikakuramya.
wemera kubishyira hasi, uramanuka ngo twebwe abambaye umubiri, ngo twebwe abava amaraso, kugira ngo natwe utwigarurire, kuko umwanzi yari yamaze kutujyana, yari yamaze kutwigarurira, yamaze kutwiyegereza kugira ngo atujyane, aturimbure, atwake umudendezo ubwiza waturemanye. Ariko kuko waturemanye ubwiza butangaje, waravuze ngo ubu bwiza nahaye umwana w'umuntu ntabwo nabureka ngo bugende. Niyo mpamvu nemeye gushyira hasi byose, nkamanuka nkajya kumucungura, nkajya gutanga ubuzima bwanjye, nkajya kwihindura umuntu, nkajya kwambara akamero k'umugaragu w'imbata, ngashinyagurirwa, ngakubitwa, ngabambwa, nkapfa, nkazuka. Haleluya! turagutegereje kuzagaruka mwami, ubwo uzagaruka kujyana itorero, abakwiringiye, abapfuye bakwizera, abapfiriye muri wowe, abo ngabo bazazamurwa, bazumva impanda yawe ivuze, bazamukane nawe mu bwami. Haleluya, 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 haleluya. ngo nuko n'abazaba bakiriho bazahindurwa, bambara ubundi bwiza. icyo gihe baziyambura ino mibiri ibora, bambara indi mibiri idapfa, bahinduka abana b'Imana, bagira ubwiza barabagirane, bagira ubwiza barabagirane. uko rero Uwiteka, niyo mpamvu ngusabye kugira ngo ugenderere imitima y'abantu bawe, abumva rino sengesho, abari kuryumva aka kanya, umuntu uri kuryumva aka kanya akaba afite umutima udahindutse, ndasabye kugira ngo umukomangire mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo amenye yuko ari wowe nzira, ukuri n'ubugingo. Kutakugira ni igihombo, kutakwakira ni igihombo, kuko kutakugira ari urupfu mu rundi. kuko muri wowe harimo ubuzima, muri wowe harimo ubugingo, muri wowe harimo amahoro, muri wowe harimo umunezero, muri wowe harimo gutabarwa, abantu bakava mu mwijima bakagendera mu mico bitangaza, abantu bakava mu rwobo bagashyirwa ibuntu mu izina rya Yesu. abo wahaye kukumenya, dufashe tukwamamaze, dufashe tubibwire abantu, tuvuge ko ari wowe uri hejuru ya byose, tuvuge ko ari wowe ufite imbaraga, ubutware n'ubushobozi. ibyo byose ni ibyawe. cyubahiro n'ikibi cyawe, cyubahiro n'ikibi cyawe. gendana natwe Mana kuri Joel Gospel Praise TV, duhe kwamamaza ubwami bwawe, duhe kwamamaza ubutumwa bwawe, reka ingoma yawe yogere, reka ubwiza bwawe n'ubwami bwawe bwamamare hose, kuko nicyo waturemeye kugira ngo tubwire amahanga yose yuko umwami Yesu ari ku ngoma, yuko umwami Yesu yanesheje, yuko umwami Yesu yazutse, yuko umwami Yesu akiza, yuko umwami Yesu abohora. Haleluya, haleluya, haleluya. ushime Yesu, ushime Yesu, ushime Yesu. abatakuzi bazakumenya mwami, abatakuzi bazakumenya, kuko ubwami bwawe, ubutumwa bwiza bukwiriye kuvugwa hirya no hino bikamenyekana. urakoze, horana natwe, gendana natwe, ganira natwe, vugana natwe, turana natwe, horana natwe, ugendane natwe muri byose, ukorane natwe mu bikorwa dukora byose. cyubahiro n'ikibi cyawe, ubwami bwawe nibuze, si no mu ijuru baguhimbaze. urakwiriye, ukwiriye gushimwa, ukwiriye gushyirwa hejuru, ukwiriye gupfukamirwa. twe ntacyo twabona twaguha, kuko ufite byose,
mu kiganza cyawe harimo byose. Izina ryawe nirishimwe, mu izina ryawe ryera, amen. Habwa umugisha mugenzi wanjye, mwene data udukurikiye. Komeza ubane natwe ibihe byose kuri Joel Gospel Praise TV, kugira ngo dufatanye kwamamaza ubutumwa bwiza bw'Umwami Yesu. Ibihe byiza, ndabakunda cyane.